uyu munsi mukude twinjire duhera muri Rayon Sports twirirwe twiraza Nyanza urumva Lion twinjire muri gikundiro cy'Inyanza isaro ry'abareyo nkuko bakunda kubigarukaho ubwabo bamutongoro bita bamutongoro mutongoro numuzi wandi dukina na wizi ndamuzi mutongoro hariya mu gatata ngo afite inzu yayiteretse ibara ry'ubururu n'umweru amabati n'ubururu n'umweru amakaro ye n'ubururu n'umweru dushi ya mutongoro n'ubururu n'umweru kila kitu muze mutongoro yakoze agashya rwose ze mutongoro so kuri Rayon Sports rero badufashe duhere ku musore bita André Onana Willy Esombe winga machachari cyangwa se umwe mu bakinnyi beza Rayon Sports ifite Mseven adufasha duha amafoto ye abantu barebe uyu musore ku munsi w'ejo yongeye kugwa mu makosa yiteye kazungu niko nabyita ku munsi waje ekipe Rayon Sports akoze imyitozo ku mugoroba aba docteur ba ekipe Rayon Sports nabo baba bari mu nzove niho baba barimo gukorera akazi kabo ka buri munsi cyane ko umuzungu yatanze itegeko avuga ko uwitwa ko ari umukozi wa Rayon Sports uhembwa na Rayon Sports buri kwezi akeneye kuba mu kibuga urugero Mitima Isaac yavuze ko afite ikibazo cy'imvune ariko ejo yaraje yicara hejuru abandi bakora imyitozo ahari aba docteur ba Rayon Sports bagombaga kwatendinga umuzungu yongera kubaza ese umuntu bita Onana ari hehe umuntu bita Onana kuki ntamubona ngwararwaye ku myitozo ngwararwaye se yaje bitwa iki urumva ko atarembye ko atari mu bitaro ikintu gikomeye kuri Onana ku munsi wejo muraza kutubwira iyi hoteli Onana yagiyemo koga bamwe mu bana bo muri ekipe Rayon Sports bahise bahamagara igitaraganya Dr. w'ekipe Rayon Sports Sharire Mugemana bati Sharire ko tubona umuntu bita Onana ari kuri piscine hano arimo koga ari gutamba tamba Mseven adufashe nduva amafoto twahaye umuntu bita Mugume aze kuya baze kuyahuza ku buryo amafoto turi buze kuyabona kuri YouTube channel abantu barebe bonana turimo tuvuga hanyuma Mugemana Sharire baramuhamagara baramubwira bati bite ko tubona Onana ari hano kuri piscine arimo koga mwamuha uburenganzira cyane ko afite ikibazo cy'umugongo bivuga ko afite ikibazo cy'umugongo nubwo bishidikanywaho Dr. Mugemana w'ekipe Rayon Sports cyangwa se aba Dr. w'ekipe Rayon Sports barikanga baravuga bati no bati ntabwo tubizi twebwe ntabwo tuzi bya Onana kuko tuzi ko Onana yavuze ko arwaye ntabwo agera hano mu myitozo ariko nano yagombaga kuba ari mu rugo kubera ko kujya koga nabyo ni ibindi bindi bitandukanye nibyo twamutegetse kabiri keza Mseven adufashe turashaka amafoto ya Onana avugane n'umuntu bita Mugume highlights za Onana abantu bari kuzibona kuri YouTube ariko turashaka nyirizina amafoto y'ejo yo ku munsi w'ejo icyabaye n'iki kazungu kuri Onana Onana ajya muri piscine atasabye uburenganzira aba docteur ba ekipe Rayon Sports ajya atasabye uburenganzira ikipe Rayon Sports ariko agenda ajyanywe na bamwe mu bakunzi ba Rayon Sports cyangwa se na bamwe mu bantu b'abakozi ba Rayon Sports abakozi ariko ubwo abakunzi ni ibintu bitandukanye urumva se yahura na Onana urumva ahubwo avuga ngo abakozi ba Rayon Sports abakozi b'ikipe icyabaye n'iki kazungu gikomeye ariko se umukozi ajyana n'umukinnyi umuganga atabizi kandi arwaye none se Yosefu byagenze gute kazo Yosefu ntabwo nakubwiye ko Yosefu yajyanywe n'umwe mu bakozi ba Rayon Sports bakorera Rayon Sports buri munsi bajya kurya umwana ageze arya ibiryo bimugiraho ingaruka bahamagara Dr. Sharire Mugemana biva kwa Dr. Sharire Mugemana bigera no ku rwego rw'inzego zimwe na zimwe zo mu gihugu zihamagara ba Dr. wa Rayon Sports ziti umwana w'umunyamaroke yagize ikihe kibazo Dr. muri Maroc agahamagara kubera uho bamujyanye none se Dr. Sharire niwe wamubwiye ngo ajye kurya niwe wamubwiye ngo ajye kurya capati icyabaye ni iki Dr. Mugemana baramuhamagara Mugemana avuga ati ngewe Onana ntabwo nigeze mwohereza kujya ku simbizi ntabwo mbizi ikintu gikomeye urakize kibabaje kazu mu minota itarenze 30 Onana yahise yihamagarira umuntu bita Sharire Mugemana ati Dr. se filime subu ndumva mbabara Saddam urababara byagenze iyo se filime nese numva bitagoramye ahubwo komeza ariko urumva ko harimo filime niba yajyanye n'umukozi w'ikipe harimo gukina filime niba yajyanye n'umukozi w'ikipe Dr. Tabizi nyumuramuhamagarira iki Dr.
nyuma kutamubwiye mbere kugiyeyo mbere y'ukujyayo ari kugeze kuri piscine uramuhamagaye komeza nta kibazo ariko wumvise ko byamenyekanye oya ntiyagira umuntu babeshye ngo babaje muri groupe ngo team manager babwira ko babizi byo ni ikinyoma icyo nakize wose urumva naza kuvuga ibintu ntaze bya Lyon Sport no amakuru ubu yafite makuru ya Lyon Sport yuzuye twigererayo woze muri Lyon Sport wazumbwira ngo iki icyabaye ni iki yahisamagara mu gemana witangarije hano uravuga uti niba hari ikintu ikipe eshatu inkuru yayo natangaza nta kibazo naba mfite mba nyihagazeho Lyon Sport police gorilla ayo makipe kwa ratatu na Etoile de l'Est yongereho ongereho na Etincelles nayo urayifite ongereho na Etincelles ongereho na Mukura Mukura twaje ubundi nta kipe nimwe tutatanga makuru yayo wewe niwe wabivugiye yarabuze igihe amakipe atatu nyisangamo ayo yo ayo yo mba ndi ni ntangaza inkuru ya police wishidikanya ni ntangaza ya Rayon wishidikanya ni ntangaza ya Gorilla wishidikanya ni nkubwira ko Rutsiro yahagaritswe bigemere wimburanya mukude ni nkubwira ngo asano gahembwa miliyoni muri Gorilla wa mukinyo utazi gufunga baro nuko yasinye mari kontrain abanyizi nibikubiyemo ntashaka kufunga kare ariko miliyoni buri kwezi ahembwa miliyoni y'ingunga buri kwezi miliyoni va muri konte ya haji mudaheranwa na haji ati kajya kuri sanogo ntazi gufunga baro ariko haji arafunyikira wabyumvisha uburyo haji yagiye afunyikirwa mukude ni nkubwira ngo operation ya Lyon Sport runaka na runaka bagiyeyo wotekereza ko niba nkubwiye operation ya Lyon Sport nkubwiye ngo president Lyon Sport afashe inde mu bita PR24 nabibwiye n'umuhisi n'umugenzi we ntabwo wumva ko bifite ahantu bivuye numva ngo inkuru iremereye nk'iri operation kazu iteka uyikura kuri ba acteri ba nyirayo aho niho uyikura ntabwo uyikura ku mufana ntuyikura ku mukinnyi ntabwo ababize umufana ntabwo abazi ko umuntu yahamagaye kuri telefone ntabwo abazi ko runaka na runaka bahamagaranye naho hafi kuri Lyon Sport rero kumbwira ngo team manager ngo muri groupe ngo abanike ngonana ngo nibyanikiwe onana yahamagaye minota 30 sharire mugemana no muhamya ntitwanavuganye na mugemana ariko uburyo mugemana nabimenye nawe ntabize nuva ngo mugemana yahamagaye onana aramubwira ngo doctor ndumva meze nabi mugemana aramubaza ngo umeze nabi byagenze gute ati nagiye koga muri piscine ariko numva umugongo wongiye kuguduka mugemana ninde waguha uruhushya ninde waguha uburenganzira bwo kujyayo atangira kurya iminwa atangira kuraranganya iminwa cahirya urabona you see you know nibindi bitasharira ati mbwira ninde aguha uburenganzira wagiye gute muri piscine koga ko utabifite uburenganzira muri piscine ko umuntu agiye ku mpamvu runaka yabitumwe ninde abigutumye wunana ati rwose najyanye aho kugira ngo avuge ati nabibwiye na runaka ati najyanye no mu bakozi ba equipe ya Lyon Sport niyo twajyanye bra nibindi bitandukanye onana no kuvuga ngo kazungu mu buryo yatanze amakuru n'uburyo buhagaze n'uburyo bihagaze onana ashobora kutongera gukina Lyon Sport hafi ahanga kubera ikosa ra yakoze ryo kujya koga kwituye bya Saddam kubera ikosa se ninde wapimye onana uretse kumva ngo avuze ko yagiye kwipimisha za kazungu uretse kumva ngo kwipimisha shari atabizi mugemana barajyanye si watubwitwe mugemana ntabyazi hari ibyo atarazi Lyon Sport bavuga ngo arwaye umugongo hari ibyo atarazi mugemana yigeza mujyana Faisal ngo apime ko hari icyuma hatari none yaba ari umugozi bashaka bamunyuze mu cyuma barebe uwo mugongo yaba ari umugozi bashaka kumushishamo ngo yinyanya gihe ku Kanombe gihari mu bitaro by'i Kanombe gihari bamujyanyeyo wasanga ari copy wa muntu ariko na magambo ngo arwaye umugongo ante yaba ari ku byozi bwa Lyon Sport ngo arwaye umugongo cyane mu jamana arabyumva ngo arwaye umugongo ibyo niyo genda yifata nko kunyobya kumbwira ngo yagiye muri piscine ngo arongera ngo arakomereka ubundi se niba mugemana ataramujyanye wacye mu cyuma ariko nyuma ngo yaje kujyayo biracyaraho nyuma ngo yaje kujyayo nawe arajyana Faisal Faisal reka Faisal se bigeze aho akambagera reka ntabwo reka none si Faisal hano muri aya mavuriro asanzwe kazu mavuriro asanzwe se bafite ahubwo icyo nemera nanjye banage umuntu niba mujyane Faisal cyangwa bamujyane i Kanombe wa mugani wa kazu baguha transfer aho hantu habiri niba atari Faisal ni Kanombe aho ibyo bitaro bindi se nibi jya hari yabagupime bavuga bati koko biragaragara ko igufwa ry'umugongo rifite ikibazo ariko ibitari ibyo bizahora n'amagambo bizahora ari ibihuha ubundi abaganga ba Lyon Sport bavuga iki bo barabizi ko arwaye urumva baguha amakuru abaganga ba Lyon Sport ngo ni filime ni kirimo urumva baguha amakuru none yabashaka ari pass shaka ubanza wibuke yaje mu myitozo ngo yongera avunika urumva
ageze muri pisine muganuza mu myitozo gututaha uburenganzira wa mugani kazo wajye kogo wajye kogo ageze mu myitozo ngo yavune ubundi wajye muri pisine rwawe mugongo bigakunda kirazira kikazirizwa waporonja gute wakoga gute muri pisine urwawe mugongo ntibishoboka ariko ageze muri pisine ngo nanone ngo yavune urubo niyo mpangwiri iyo ni filime abareba cunga neza atabakoresha makosa ubita onana kubera ko ashobora kuba ashaka kwigendera mu buryo budafite umucyo yigira handi agende nka dada kandi ashobora no kutajya kure n'umuca karera uburyo dada uburyo yavuye muri gisagara kandi aravuga ati Seven aduha amafoto y'abantu bamurebe arimo koga onana kazu icyo nkubwiye cyo abareyo baba bayi onana nashobora kubicangacanga ryo abareyo baba bayi kugira ngo bamwirukane mukude yambaye indi jezi abareyo baba bayi ku rwego rukomeye cyane narangiza umvira uki bavuze batuye umujyi